Yo, what's up my people? Wagwan ntare zanjye, mumeze neza? Nizeye ko mumeze neza cyane. Okay, twagiye. Ngaho mbaza ibintu byose ushaka kumbaza. Urabona ibiganiro by'abandi ugatikuka. Mbaza, ni ibiki ushaka kumbaza? Nyine koko wateretse urugo. Ariko se koko bariya batipe nabo barashaka kuntwikira nyine, banza amafaranga yanturutseho abaryohera. Wifate urebe ikiganiro cy'abandi bana. Ese reka kunywa akaji k'umwana. Wifate urebe ikiganiro cy'abandi bana, nawe uti ugomba kubimbariza kuri kamera. Nyine nshaka kumenya koko. Nyine reka mwaranasomanye ngo muri nkubwire. inyuma y'inzu. Yavuze guhoberana. Reka nkubwize Ubwo ukuri. ruga Nyine ni ex nyine wawe. Reka nkubwize ukuri. Ni ex Sibyo? wawe. Nyine reka nkubwize ukuri, nanjye biriya bintu nk'uko wabibonye bikagutungura, nakubeshye, nanjye byantunguye pe. Reka unyumva, iyo filime bavuga ngo yitwa Liza, nibwo bwa mbere nari mpuye na Oruga n'undi musista w'inshuti ye witwa Teta. Ba Derek bo nyine twari dusanzwe tuziranye. Imana wumve ngo nta n'ikintu kirenze najyaga mvugana na Oruga. Uri kumva, habe n'ikintu n'iki na kimwe kirenze. Biriya bintu byose yavuze ngo tukajya inyuma, ngo aho bafuriraga, ngo tugahoberana, ngo tukagira gutya. Uri kunyumva? Ni prank. Ese ko wagira ngo ntabwo witaye ku byo ndi kugusobanurira? Prank. Man, ni ukuri kw'Imana, Oruga sinigeze mutereta, nta nubwo nigeze nifuza kumutereta habe na rimwe. Ubundi umusisita w'inshuti ye witwa Teta niwe wanangira ubuhamya. Iyo hasi ubundi ko ari umukobwa mwiza wawe umwangira iki? Wareba kumwihakana No. atari mu byago. Ntabwo ndi kumwihakana, aribyo nabivuga, ariko uriya mukobwa ntabwo nigeze nteretana nawe, man. Ahubwo reka ngutere story. Hari umunsi nari nibereye mu rugo, ndakubona mbona nimero ya Oruga iranyandikiye kuri WhatsApp: "Ceko, bimeze bite?" Sinaba ni sawa. Uri yes, ndi home. Ngo none se, nyumva ariko, ngo none se ngo ko hari ikintu nshaka kukubwira. Tikimbwire. Ntari ari Oruga. Ngo nyine ngo naragukunze, ngo uri umuhungu mwiza, ngo witonda, ngo utandukanye. Ese reka kwirebera hariya, ntabwo uri muri miroir? Uri kumva? Nabwo ati: "Mwana, waretse kunkinisha, niba mwicaye no kuri kamera mukambwiza ukuri." Uri kunyumva? Nyine agakomeza kumpatiriza, agira ngo nyine mvuge ko nyine ngo nanjye mukunda n'ibiki. Ahubwo iyo nanarije nsanga Oruga yari yarankunze. None uzi impamvu nta kiganiro na kimwe bavuga batamvuzemo ngo Ariko naterese waba Oruga? utarakundanye Noneho- n'umuntu akajya kwirirwa kuvuga, ni wowe se mwiza yahisemo? None se ubona njye na Derek ari aho duhuriye? Niyo waba uruhitamo, niyo waba uruhitamo. Ahubwo umva ikintu kirenze. Ah, baba baba. Uriya icyo gihe dukora filime yitwa Liza, Uruga yari ataranakundana na Derek, ahubwo yakundaga n'undi musisita nyine uba hanze tu. Noneho ikintu kinyereka ko Oruga yari yaramfiriye ni ukuntu uzi ko hari igihe yigeze no kubinshinja ngo naramuterese, turi mu kiganiro cyagiye tugikorana. Ntabwo uri kunkurikira? Kukumva. Arabinshinja, anshinja ukuntu ngo namuterese. We mubwiza ukuri, ndamubwira: "Reka mubwize ukuri, ubundi type zanjye ntabwo ari iz'abantu babyibushye, nta nubwo ari iz'abantu b'inzobe." Uri kunyumva? None icyo gihe yari abyibushye, yari atarananuka. Abitukuje. Njye abitukuje bo mbanga urunuka. Noneho icyo gihe Ambi. namubwije ukuri, ndamubwira ngo ubona basi Teta yaba ari bumbeshyera gutyo ko namuterese, aho byari gukunda, kuko nkunda abantu batoya, nkakunda abantu b'ibikara. Wenda Teta iyo ariza kuba ari uri kumbeshyera. Ariko reba, ari kumva, hari n'igihe twajyaga dukora ibiganiro byo gusotorana, ahita amubwiriza mukuru, ahubwo ati: "Rwose ntabwo uri type yanjye. Uri gushaka iki? Uri kumbaza iki? Uri kumbaza iki?" Uri kumva? Ahita amubwiza ukuri, nkavuga ati: "Nta nubwo uri type yanjye, ibyo byo ubimenye sha." Rero sinzi ukuntu nagiye kumva numva ngo ari kwivugisha ngo naramuterese, ngo twaranahoberanye. Yari aho mufurira none. Ariko- Ahantu bafurara ni nyuma y'ibipangu. Ese reka Hagati nkubaze, y'amazu. nawe tuvugishe ukuri, sibyo? Nk'ibintu nawe uri kwanariza wirebera, ubona bariya batipe nyine nk'abinjiriza, ubona batandiraho? Ah, mbona yaje tushe, niyo mpamvu ni wowe urenze mu bantu bose bakoranaga, ku buryo ari wowe wirirwa Ngaho okay, bagize indirimbo reka dukoreshe runaka. Analyse zawe, uba ubona ari iki gituma? Ari njye nyine bashakiraho views. Kandi nanjye aricyo mba ndi kwibaza. Nyine ko reka numve nyine wowe icyo ubitekerezaho, mbwira. Sha, ntacyo, ni uko nyine biba ari byo, ariko nyine ari amarenga. Buriya ukuri harya ngo gucira mu ziko ni gushya. Ah, nyine njyewe ikintu nshaka kumenya, njye nkubwire buriya ikintu gituma, uri kunyumva? Nkubwire ikintu gituma mu biganiro byabo bakunda kungarukaho kenshi, banambeshyera ibintu bitari byo, ni uko n'ubundi iyi mihanda mu bantu bose baziranye ni njye uyikoresha cyane, sibyo? Ni njye uyibaho cyane. Ikindi, kumvuga muri biriya bintu byorohera abantu kugira gute? Kwita nyine babyumva ko ari ibyanyabyo. Ndabeshya? Ntabwo mbizi nyine, bimbwira. Aho se? Ibaze. Ubwo Oruga. uravuga ngo ntabwo ubizi, ibintu byose mba narabikubwiye. Oruga cenko, ngwino. Njyewe. Dutane. Oruga. Oruga cenko, Derike yanyanzeho. Oruga cenko, yaransomye. Indamuntu mwasomanye dukundana wanciyeho inyuma, cenko. Ahubwo ejo bundi Nagukunze. uzajya kumva wumve. Cenko. Ariko se wa mugani, kuki ikiganiro ntakirangije? Hari igihe wajya kumva ukumva aravuze ngo twaranaryamanye, umuhungu w'imanzi nkanjye. Aba imanzi aba sawa manzi we, umva se, umva baby. Wumva iki? Umva se nyine mwibwire baby. Nyine buriya wasanga ari crush wawe. Man, buriya Oruga yarankunze. Wasanga ari niba wa mukobwa wawe waramukunze, ngo uzaze mukwihere. Ntabwo namwemera Oruga. Nanjye Ntabwo ari uzampe type size yanjye. yanjye, Derek. Ukunda Derek? Ukunda Derek? Nahita mva ku bintu. Kubera ko njye nanutse nawe ananutse, twahuze, nawe ubyibushye nawe abyibushye, mwahuze. Ntabwo Oruga ntabwo namukunda guhera na kera, nawe arabizi, ariko najyaga nanabimubwira kera, nkamubwira ati: "Shara rasa wapi kabisa, muri type zanjye ntubamo." Kandi nawe arabizi. Hanyuma njyewe Oruga ko ari we mwiza kundusha, wankundiye iki? Oruga ngo niwe ki? Mwiza, inzobe itomoye nyine, man, ubona ari shine afite inyuma ukuntu. Ayiwa! Aho inzu umeze gutya, wankundiye iki? Kivuge kuri kamera kandi ntubeshye, ntubeshye. Buriya ikintu kiri kunsetsa, uzi icyo ari cyo? Ukuntu wifashe ukavuga ngo Oruga ngo ni mwiza. Umwana, Oruga ni mwiza ye. Rero reka nkubwire, hari ibintu abantu bitiranya Kandi mukabona. uri ugakatinge ko uvuze ngo ni mwiza, uri ugakatinge ko uri guhakana Ntabwo kugira ngo ataza kubona ko wavuze ko ari mubi. Ahubwo wumva ikintu nshaka ngiye kuvuga. Nshaka kuvuga ngo ntimukabone abantu kuri ziriya filter z'intuze za Snap. Buriya muhuye nibwo wakwenda nko kuruka, nibwo wakwenda nko kuruka umuntu witukuje. Kaninywera akazi niguye. Usa icyatsi. Umva se, ikibazo wari ufite ni icyo ngicyo, umuntu witukuje bikanga aba asa icyatsi. Ikibazo wari ufite ni icyo ngicyo, kumenya ukuri kuri biriya bintu. Njyewe Oruga ntabwo nigeze nkundana nawe, sinigeze mutereta, nta na hi yanjye yajyaga abona, uretse ibintu nyine biri aho. Kandi ubyumve gutyo nk'ukuri, n'Abanyarwanda mubyumve gutyo, sinigeze ntereta uriya mukobwa, ntabwo ari type yanjye.